Mbasesekajeho imbaraga z'Umuremyi wa byose, ntore intumwa, biremwa bya Data, mbifurije umunsi muhire kandi ibyiza by'agatangaza bikomeze bibigaragarize. Ndaganje mu buzima bwanyu kuko mbakoranyirije hamwe, nkaba ndi rwagati muri mwe kugira ngo mbahurize mu mutima wanjye utagira inenge. Nimwakire imbaraga zo gukomera kandi zo gukomeza urugendo uhoraho Imana yabatangije, kuko yabageneye ihirwe kandi akabagenera ibyiza by'agatangaza kugira ngo mubibemo. Intore za Data, bana banjye, nimwakire urumuri kugira ngo rumurikire intambwe zanyu za buri munsi, bityo igihe cyose mwizihirwe no kuba mu gushaka k'Uhoraho Imana, muharanire gukora icyo yifuza kandi icyo ashaka. Yabageneye ibyiza by'agatangaza kugira ngo mubibemo mu buryo bwimbitse, bityo ijuru ryose ribatabarane ingoga kugira ngo igihe mutabaje rize ribasanga kandi ribaramire mu gihe munaniwe. Naje mbasanga nk'umwamikazi kugira ngo mbahe ibyiza by'agatangaza bivuka mu mutima wanjye, mbashyikiriza ijambo ry'Uhoraho Imana kugira ngo ribabemo kandi ribaturemo, ko naje kwifatikanya namwe kugira ngo mukomeze intera n'intambwe Data yabatangije. Nimurushaho gukandagira kandi kurushaho gutambagirana n'ijuru ryose mu buryo bwimbitse, kugira ngo igihe mukandagiye aho Uhoraho Imana yateye ikirenge, namwe mwumve ububasha bwe kandi munyurwe n'uko muri iruhande rwe mu buryo buboneye. Erega nta yandi mahitamo kiremwamuntu afite, kuko buri wese agomba kuyoboka inzira imwe y'ubutungane. Turaje mu buryo bwimbitse kugira ngo turwanirire benshi bageze ahaga kandi benshi bari mu mayira abiri, kugira ngo tubereke inzira bagomba kunyuramo kandi tubereke inzira y'ubutungane bagomba gucamo. Nimube maso kandi musenge mumenye aho ibihe bigeze, muririnde gutwarwa n'iby'isi, ahubwo muharanire gukindikiza intwaro z'urumuri. Naje mbasanga mbatoza ikiri icyiza, mbaha intwaro ikomeye cyane rozari ntagatifu, kugira ngo ibafashe cyane cyane igihe mugeze mu ntambara zikomeye kandi igihe mwugarijwe n'ibyago. Ibafasha gutabarwa kandi ikabafasha guhura n'Uhoraho Imana mu buryo bwose, kuko ariho mpurira n'abana banjye, bityo nkabahumuriza kandi nkabafasha muri urwo rugendo. Erega nayibahaye mu buryo bukomeye kuko yatabaye benshi, bityo rero abayivuga batuje kandi abayivuga bazirikana, aho bose nkabaramira kandi nkabafasha gukomera mu mirimo yabo ndetse no gukomera mu bigeragezo baba barimo. Erega umukristo mu isi ahora mu ntambara kuko umwanzi aba amushaka kandi aba amuhiga kugira ngo amurohe kandi kugira ngo amuganishe ahabi, ariko burya iyo wihambiye ku cyo wamenye kandi ugakomera ku wakuhamagaye, icyo gihe ntudandabirana kandi umwanzi ntakubona. Erega iteka ndaza nkabahisha kandi nkabatwikiriza igishura cyanjye, ngaho rero nimuze munsange kuko nkomeje kukiramburira abanjye. Nimube maso intore za Data kandi ibiremwa by'Umusumba byose, mumenye gusenga by'ukuri, muririnde gusega kandi muririnde gusenga murangaye, dore ko hariho benshi baza ariko kandi batazi ikibazanye, akenshi na kenshi bakaza ari nk'umuhango gusa, nyamara bagacyura zeru bataye igihe cyabo. Ariko kandi sinifuza ko mucyura amazeru kandi sinifuza ko mutahukana ubusa, ahubwo nifuza ko igihe mwaje kuvoma mwakuzurizwa kandi mukabasha guhabwa iby'ingenzi, kandi ibyo muhawe bikabagirira akamaro, bikabafasha, bikabakomeza mu rugendo kandi bikabaha kuzigama cyane cyane ibizabatunga ejo hazaza. Ngaho rero nimuzane ibivomesho byanyu byose kandi koko mumenye uburyo mugomba kubisukura, dore ko hariho benshi bazana umwanda kandi badashaka kuwukuraho, nyamara iteka nifuza ko mwene muntu uko yaba ari kose yaza ansanga, bityo akitura Data mu buryo bukomeye, nanjye nkamufasha gusukuka mu buryo budasanzwe kugira ngo mwiture Data mukeye kandi musukuye. Erega ndaza nkabakarabya, nkabasiga, nkabambika, Ariko kandi igiteye agahinda ni uko aho umajije gukarabya, muri ako kanya bongera bakigaragura, bakamera nk'aho batigeze boga, bakamera nk'ibitambambuga bitazi akaro n'akatsi. Nyamara biremwa by'Umusumbabyose, mwarigishijwe mutozwa ikiri icyiza kugira ngo mugikurikize kandi mukibemo neza, bityo muharanire gushimisha Uhoraho Imana Umuremyi wa byose. Erega arabakunda kandi ntiyifuza kubarimbura, ahubwo yifuza ko impuhwe ze zagera kuri buri wese, iteka n'iteka mugatega ibiganza kugira ngo muramirwe kandi musigasirwe. Ngaho nimukomeze mutege ibiganza mu buryo bwimbitse kandi mu buryo bufatika, kugira ngo Uhoraho Imana akomeze abatuze mu mahoro kandi abagabire ibyiza by'agatangaza. Nanjye rero ndaganje mu buzima bwanyu kugira ngo mbafashe guhura na Data, kuko ndi inzira ngufi mubagezaho, bityo nkaba ndi icyambu kibambutsa kugira ngo mbambutse inyanja. Ndi umusare mwiza kandi menya abo Uhoraho Imana yanshyize mu biganza. Ngaho namwe nimuze munsanga mutihinda kandi mudatitira, mudafite ubwoba, kuko iteka umutima wanjye uhora ukinguye kandi ugakingurirwa bose. Mwebwe mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munture imitwaro yanyu, ko mbageza kuri Kristo Nyagasani wabampaye, bityo akabuzuza imbaraga ze z'igisagirane kandi akabafasha gutsinda. Ndi umuhuza wanyu n'ijuru mu buryo bukomeye, kugira ngo iteka n'iteka mbamenyeshe icyo Data yifuza kandi icyo Kristo Nyagasani abifuzaho. Dore benshi muri kugenda mutana, muri kugenda muyoba, kandi muri kugenda mwinaniza mu buryo bukomeye, nyamara igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo muhinduke kandi muhindukire, igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo musobanukirwe n'icyo Uhoraho Imana abifuzaho. Ibibayobya ni byinshi kandi ibituma muhuga ni byinshi, dore iterambere rikomeje kwiyongera, nyamara uko rigenda ryiyongera niko mugenda muta umuco. Nimumenye umuco icyo ari cyo kandi mumenye gukunda Imana icyo ari cyo, mumenye icyo twifuza ndetse n'icyo dushaka, nimwubahane hagati yanyu, abakuru n'abatoya, mumenye kugendera ku cyo Uhoraho Imana abifuzaho. Ikiruta ikindi mwimike urukundo mu mitima yanyu. Urukundo ruzabafasha byose kandi ruzabafasha gutsinda, kuko buryo wifitemo urukundo nta kikunanira kandi nta rugamba rukunanira, kuko urukundo rushoboye byose. Mumenye rero kurwakira mu buryo bukomeye, rwa rundi rutarondera akari akarwo, rwa rundi rutagira ishyari, rutagira inzika, rwa rundi ruhora iteka rwitanga. Urwo ngurwo ni rwo tubasabira kandi ni rwo tuje kubururukirizamo. Erega ikitari urukundo kizasibangana, ikitari mu rumuri kizazimira, kandi kitifitemo amahoro kizateshwa agaciro. Biremwa by'Uhoraho rero mwebwe mwese ndabahishuriye kandi ndabakangura ngira nti nimukanguke, nimumenye kwihingamo icyiza kandi mumenye gusabirana hagati yanyu, mumenye kwifurizanya amahoro nk'uko Kristo Nyagasani yayabifurije kandi akayabaha umunsi ku munsi. Ariko akenshi na kenshi mwubika ibiganza aho kugira ngo muyakire abaturemo ababemo, akenshi na kenshi mukishakira indonke mu mitima yanyu. Ngaho rero nimwikenguruke murebe ikiri mu mutima wanyu, murebe niba ari amahoro cyangwa niba ari induru abamahane, ariko niba ari intambara za hato na hato, nimushyire hasi intwaro zanyu, bityo mubature intwaro nabahaye z'urumuri. Nimwakire Rozari Ntagatifu kugira ngo ibafashe gutsinda, ibafashe kurwana urugamba, kandi ibafashe gukomera mu kwemera, mu kwizera ndetse no mu rukundo. Erega abana b'isi bamenya gushaka intwaro z'ibyuma, ariko mwebwe intwaro mwahawe ni intwaro y'isengesho, kuko ariyo izabafasha byose kandi ikabasigasira mu rugendo rwanyu. Nimuyicumbe rero kandi igihe cyose mwumve ko ari akabando mwahawe kubasindagiza kandi kabafasha mu bunyereri, kabafasha guterera umusozi muremure, bityo mukabasha kugera aho Data abifuza. Dore benshi bararambiwe, bararambitse, abenshi aho kumva kuvuga rozari bumva ko ari umusaraba, bakumva ko ari umutwaro ubaremereye, benshi bumva ko ntacyo bikivuze bifite abo bireba, nyamara nta n'umwe iri rozari itareba kuko iki gihe ari igihe cyo kuzirikana mu buryo bukomeye, kandi akaba ari igihe cyo kwemera gutabarana nanjye mu buryo budasanzwe. Bana banjye, dore benshi bari kurohama, benshi bari kugenda bitesha agaciro, abandi bari kugenda biyambura ubusa, bakiyambura icyera bambitswe, bityo bakiyambika uducabari. Nyamara rero igihe kiraje kugira ngo Uwiteka Imana azacire urubanza buri wese. Ngaho rero nimurebe koko niba muzarokoka intebe y'ubucamanza. Nyamara mwahawe iby'ingenzi bibafasha, nza mbasanga kugira ngo mbereke ikiri icyiza mugituremo kandi mukimenye, nza mbereka inzira y'ubutungane kugira ngo ariyo mukatazamo, ariko benshi ntimwayakiriye, abandi mukomeje kugendera mu bitekerezo byanyu no mu byiyumviro byanyu, aho amaraha y'umutima aberekeza akaba ariho mugana. Nyamara iki gihe ni igihe cyo kumva cyane cyane ibitekerezo bikomoka kuri Uhoraho Imana, kugira ngo mugendere ku cyo yifuza kandi icyo yifuza kandi icyo ashaka mu buzima bwanyu. Erega uko mwabona byinshi bibaboshye kandi byinshi bibazitiye, hari ibikomoka ku mwanzi, ibyo byose ni igihe cyo kubihinda ndetse no kubihigika. Nyamara naje mbasanga nk'umubyeyi ubakunda kandi basabira iteka ryose, nza mu buryo bwicishije bugufi cyane nk'umubyeyi ubahetse kandi ubateruye, mbonsa ku ibere rimwe kuko ntabarumanza iteka mbamenyera ikibakwiriye. Ngaho nimukomeze mwakire ibyo byiza by'agatangaza, muture mu mahoro asendereye kuko mwayagabiwe na Data. Nimutege ibiganza mwirinde kubika ibiganza, iteka n'iteka mwakire ingabire n'ingabirano kuri uyu munsi mwagenewe, kuko natambagiye hirya no hino kugira ngo mbasesekazeho imbaraga cyane cyane zigendanye n'uku kwezi. Ngaho rero nimukomere kandi mutwaze mwebwe mwese muzirikana kandi mwebwe mwese mufite icyo mwiyemeje gukora muri iki gihe, cyane cyane musaba kandi musitakamba, musabira ibihugu byanyu hirya no hino cyane cyane byugarijwe n'intambara, kugira ngo izo ntambara zihoshe kandi zihagarare. Erega akenshi na kenshi intambara zo mu mitima nizo ziremereye, kuko burya iyo zigiye gutunguka inyuma ziba zahereye mu mitima, kandi nyamara iyo zatungutse inyuma akenshi na kenshi benshi ibihugu birahaguruka bigashaka amahoro, ariko kandi biri mu mutima ntibibasha kugaragara kuko ari twebwe tubibona. Ngaho rero mwebwe mwese mwiyemeje urugamba kandi mwiyemeje kurwana koko no kwifatikanya nanjye kugira ngo mutabare isi igeze aharenga, nimusabire abo bose bafite imitima ihagaze, nimusabire abo bose bafite imitima yijimye, nimusabire abo bose bafite umutima mubi badashaka guhinduka kandi batava ku izima. Dore benshi bihuriza ku kibi, bakajya inama cyane cyane z'ubugizi bwa nabi, bakarara amajoro baraye ku bandi, nyamara igihe ni iki ngiki kugira ngo abihurije ku kibi banyanyagizwe, batatanywe kandi koko turusheho kugaragaza umutsindo wacu. Erega ni igihe cyo kuzibukira ikibi intore z'Imana, ni igihe cyo kumenya icy'ingenzi cyifuzwa kandi kigomba kugaragara mu buzima bwanyu. Ngaho rero nimwakire umutsindo w'Uhoraho kugira ngo mubashe gutsinda kandi mubashe gutsinda umwanzi ku mugaragaro. Ndahari rero mu bikorwa bidasanzwe kugira ngo nifatikanye namwe kuri uyu munsi, kuko ndambuye ikiganza cyanjye kugira ngo mbasindagize kandi mbakomeze, mbahe umugisha mwebwe mwese muharanira ubutungane, mugahora iteka mwitanga kandi mukaba mwarafashe icyemezo kidakuka cyo gukurikira Uhoraho. Ndabakunda rero nimukomeze mukataze mwakire umugisha mu bumwe bw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Mwumve ko iteka mporana namwe kandi igihe cyose nkabashyira mu gituza cyanjye kugira ngo mbaramire. Erega nubwo muhura n'ibibazo n'ibigeragezo, ntimukinube kandi ntimukijujute, ntimukumve ko Imana itari kumwe namwe, Kandi ntimukumve ko nabagiye kure, mba mbari bugufi cyane, kuko iteka n'iteka aho imbaraga zanyu zinaniriwe niho dutangirira. Ngaho rero nimukomeze mutwaze kandi mwiringire uwabahamagaye kandi uwabatoye, wabashyizeho ikimenyetso kandi wabashyize mu muzabibu we. Arabakunda kandi iteka abahoza ku mutima, abarwanira urugamba kandi akabakomeza muri byose, kugira ngo mutsinde kandi mubashe kwifatikanya n'ijuru ryose ryabahaye kubaho. Nimwakire umwuka muziranenge ubafasha guhumeka neza, bityo igihe cyose mwumve ko muri iruhande rwa Data kandi abaragiriye mu rwuri rutoshye. Nanjye nkomeje gutaramana namwe kandi naje kubakomeza mu buryo bw'agatangaza. Ndi Mariya nyina w'Imana, umwamikazi wa Rozari Ntagatifu. Amahoro, amahoro bana banjye, nimukomeze mwakire ibyiza bivubuka mu mutima mutagatifu wa Kristu ndetse no mu mutima muziranenge wa Data, kuko bibumbiye hamwe mu bubasha bw'Ubutatu Butagatifu kugira ngo baramire abageze mu kaga. Amahoro, amahoro, ndabakunda cyane ntore za Data, amahoro, amahoro.